turabasuhuje mu izina rya Yesu Kristo, ubuntu n'amahoro no gukomezwa n'umwuka wera w'Imana ibane namwe mwese, inshuti, abavandimwe, abana b'Imana, abantu Imana yaremye mu shusho yayo. Igitondo cy'uyu munsi tubifurije umugisha w'Imana. Igitondo cy'uyu munsi turabifuriza gukomezwa n'Imana. Dusome ijambo ry'Imana muri Zaburi igice c'138 umurongo wa 2. Ndasenga nerekeje urusengero rwawe rwera, shimira izina ryawe, imbabazi zawe n'umurava wawe, kuko washirishije hejuru ijambo ryawe kurisohoza, ngo rirute ibyo izina ryawe byose ryatwiringije. Amen. Rero muri kino gitondo cy'uyu munsi hari ijambo Imana yashize ku mutima tugiye kuganira. Tugiye kubabwira ko yuko inkomoko y'ubuyobe ari ukudaha ijambo umwanya wayo. Ijambo ry'Imana rifite umwanya waryo. Ijambo ry'Imana rifite aho riri, rifite aho ryagenewe. Bivuga ngo iyo urikuye harya niyo nkomoko y'ubuyobe bwose. Ubu hariho ubuyobe bwinshi butandukanye abantu batazi, ariko inkomoko y'ubwo buyobe ni uko abantu batahaye ijambo ry'Imana ikibanza cyaryo. Iyo ijambo ry'Imana rivuye mu kibanza cyaryo, ibintu byose ubu bicuritse, ibintu byose biba bicuramye, ibintu byose biba bihindutse nabi, ntabwo biba bikiri ku murongo. Iyo ijambo ry'Imana ryagiraga ububasha ku bwoko bwa Isiraheli, akaba ari ryo ribayobora, bakumva ijwi ry'Imana, Imana ikabayobora, Abanyesiraheli babagaho mu migisha, Abanyesiraheli babagaho mu iterambere, Abanyesiraheli babagaho mu gihe cyiza. Nta bukristo bwiza bubaho, nta n'umunyamwuka mwiza ubaho, nta n'umuntu w'Imana ubaho hatariho ijambo ry'Imana mu buzima bwe, ubuzima bwe butaratanze ikibanza cyiza cy'ijambo ry'Imana. Dufite abantu birengagije ijambo ry'Imana, birengagije ukuri, birengagije ijambo barishize inyuma, ijambo barishize ku ruhande, bazanye ibitekerezo by'abantu. Kandi ikiri mu kuba bereka neza, batsimbuje ijambo ry'Imana ngo Imana yambwiye, Imana yavuze. Yewe Imana yavuze ibinyuranye n'ijambo ryayo. Twebwe abakino gihe twakagombye kuba tuyoboka, twakagombye kuba tumeze neza kuruta abo mu isezerano rya kera, kuruta n'intumwa, kuko ibo nta jambo ry'Imana bari bafite. Nubwo bari bafite Imana yavuganaga nabo direkite, ariko bari bafite Bibiliya. Twe dufite Bibiliya, dufite igitabo. Iyi Bibiliya yuzuye ijambo ry'Imana. Hari abantu bari kugenda basaba Imana ngo babwire ubushake bwayo, basaba Imana ati, Imana mwereka mpa icyerekezo, mbwira ndajya he, nzahekera he. Barashaka kumenya ubushake bw'Imana. Hari abandi bavuga ngo Mana uvugane natwe. Ubushake bw'Imana buri hano, bwuzuye, buri mu ijambo ryayo. niho hari ubushake bw'Imana.
muri iri jambo ry'Imana hari ubushake bw'Imana. Ni ukuvuga ngo imvugo y'Imana yumvikana iri comprehensible. Ni ukuvuga ngo imvugo y'Imana yumvikana, ukuntu Imana yihishuye mu buryo bwumvikana, ni hano mu ijambo ryayo. Ihishurwa ry'Imana mu buryo busobanutse, bwagutse, bwumvikana mu ijambo ryayo. Imana yihishuye mu buryo bw'ikirenga, mu buryo buhebuje muri Yesu Kristo. Kandi Yesu Kristo ari hano mu byanditswe n'amajambo yavuze ari hano. Rero ntidufite impamvu n'ubwisobanuro bwo kutamenya ibyo Imana idushakaho. Ntidufite ubwisobanuro bwo kutabasha kugendera mu nzira y'Imana. Ibyo abantu bihaye bavuga bati Imana yambwiye, byinshi ni ibihimbano n'ibyo bishiriraho. Ni gute Imana ikubwira ngo ube umunyabwoba? Imana yakubwira ngo ube umunyabwoba ngo ntukajye usuhuza abantu. Imana yakubwira ngo ube umunyabwoba uze utinya abarozi. Imana yakubwira ngo ube umunyabwoba wanga abantu. Imana yakubwira ngo ube umunyabwoba ntukajye usabana n'abandi bantu. Ayo ni amajambo amwe abitwa ko bavugishwa n'Imana bakunze gukoresha. Imana yarambwiye ngo sinkamusuhuze, Imana yarambwiye ngo sinkasabane nawe, Imana yarambwiye ngo sinkamwegere. Ubwo buyobe bwose nta handi bukomoka kuko ijambo ry'Imana ryabuze ikibanza mu buzima bwawe. Ariko ndagira ngo muri uno munsi wa none, muri kino cyigisho, tubashe kumenya koko hejuru ya byose, hejuru y'ibitekerezo, hejuru ya opinion zawe, hejuru y'amashuri yawe, hejuru ya za PhD, hejuru y'ubutunzi bwawe, hejuru y'amamodoka, hejuru y'amazu, hejuru ya byose, ijambo ry'Imana niryo rifite agaciro. Ijambo ry'Imana niryo rifite agaciro. Umurongo umwe w'ijambo ry'Imana, Bibiliya izivuga ngo inyuguti, ariko mu Gifaransa baravuga ngo iota. Ni ukuvuga ngo mu Kigiriki Yesu yashatse kuvuga akadomo. Uyu wanditse inyuguti i, ukandika i, karya kantu ko hejuru kari mu ijambo ry'Imana, akantu gatoya cyane, aho kugira ngo kaveho, isi n'ijuru zakurwaho. Ni ukuvuga ngo pariti ntoya cyane, gato cyane k'ijambo ry'Imana kararuta isi n'ijuru. Uzi ukuntu abantu b'isi barimo guha iby'isi, bino by'isi agaciro, ibiti, amabuye, imikindo, inzovu, intare zo mu ishyamba, batazi n'uwaziremye n'uzibesheje. Ibitangaza. Ariko ndagira ngo ubwire ngo ijambo ry'Imana, pariti y'ijambo ry'Imana, apana n'uru rupapuro rumwe, apana kagapapuro. Urupapuro ruraruta inshuro ibihumbi na za miliyoni ijambo isi. Uwazana amasi n'amajuru yose birarutwa n'aka gapapuro. Noneho iri jambo ry'Imana ryose ufite ugendana. Ibi Bibiliya tugura hariya mu isoko, Bibiliya yaravuze ngo akanyuguti gato. Impamvu ya mbere mu matorero harimo ubuyobe, impamvu ya mbere mu bapasitori harimo ubuyobe, impamvu ya mbere mu bakristo harimo ubuyobe, impamvu ya mbere mu isi harimo ubuyobe, mu bakristo harimo ubuyobe bw'indengakamere. Nta kindi, nta yindi mpamvu, nuko ijambo ry'Imana ridahabwa agaciro kandi ariryo riri hejuru ya byose. Ahantu twasomye Dawudi aririmba, yaravuze ngo nzasenga nerekeye ku rusengero rwawe, kuko urwo rusengero rwavuzwaga n'ijambo ry'Imana. Shimira izina ryawe, imbabazi zawe n'umurava wawe, kuko washirishije hejuru
washirishije hejuru ijambo ryawe kurisohoza. Kugira ngo Imana yerekane ko ijambo ryayo yavuze riri hejuru, nuko Imana yavuze ngo sinshobora kubesha mu ijambo navuze. Ijambo ry'Imana rirangana n'Imana. N'Imana ubwayo yitwa Jambo. N'ibyaremwe byose byavuye mu ijambo. Ni ukuvuga ngo impamvu y'isi n'ijuru ari bitoya cyane, nuko ari produit, ari umusaruro w'ijambo. Nawe ubwawe uri umusaruro w'ijambo. Ubuzima bwawe ni umusaruro w'ijambo. Uko ubayeho kose ni ijambo ry'Imana rikubeshejeho. Ukuremye, ukugenda, uko umeze ni ijambo ry'Imana ryonyine. Ni ijambo ry'Imana ryonyine rikugize uko. Dawidi rero aje kuvuga ngo Imana yashirishije hejuru ijambo ryayo kurisohoza. Bibiliya ikavuga ngo rirute ibyo izina ryawe ryose ryatwirindije. Ni ukuvuga ngo mu mategeko y'Imana ntibyari byemewe kuvuga izina ry'Imana. Abanyisiraheli bakoreshaga izina Adonai mu cyimbo cyo kuvuga izina Imana yari yabwiye Isiraheli, abanyisiraheli rya ndiho. Kugira ngo uyivuge no kuryandika, mu banyesera bakoraga imigenzo yo gukaraba inshuro nyinshi, kuko izina ry'Imana Bibiliya amategeko aravuga ngo ntukavuge izina ry'Imana gusa. Ariko ibyo Imana yatwiringije yabivuze mu ijambo, ibishira hejuru y'izina ryayo. Niyo mpamvu ijambo ry'Imana rifite agaciro, rifite umwanya wo hejuru. Riri hejuru y'izina ry'Imana, kandi izina ry'Imana riri hejuru y'andi mazina yose. Ni ukuvuga ngo hejuru ya byose hari ijambo ry'Imana. Abakristo b'ukuri ni abataje impaka n'ukuri kw'ijambo ry'Imana. Iyo ijambo ry'Imana rivuze, nubwo yari abafite ubuyobe bugize ikinyejana n'ibinyejana 20, ariko ijambo ry'Imana rikavugwa, akaryumva ko ariko kuri, arahindura. Ariko ikiranga abanyedini nuko ibitekerezo by'abantu n'amateka n'ibyo bamenyereye bitemera ko ijambo ry'Imana ribitsimbura. Ariko niwemera ijambo ry'Imana rigatsimbura imitekerereze y'abantu, ibyo wasanze abantu bavuga, ibyo wasanze abantu bakora, niyo. Ikindi gituma ubuyobe bwarakwiriye mu isi ni ukugoreka ukuri, ni ukugoreka ukuri kw'ijambo ry'Imana, kuriyobya, kurifungura, kurishyiramo amazi, gushyiramo umunyu. Ijambo ry'Imana ririhagije. Ijambo ry'Imana ririhagije ubwaryo. Imvugo Bibiliya ivuga. Bibiliya iravuga mu Bakorinto ba 2:4 ngo nuko rero ubwo dufite umurimo wo kugabura iby'Imana kubw'imbabazi twagiriwe, tiducogora, ahubwo twanga ibiteye isoni bikorwa rwihishwa, tutagendera mu buriganya kandi tutagoreka ijambo ry'Imana, ahubwo tuvuga ukuri tweruye, bigatuma umuntu wese adushimisha umutima we imbere y'Imana. Dufite ibibazo. Uyu ni umukozi w'Imana Pawulo. Yaravuze ngo twahawe umurimo wo kugabura iby'Imana, kandi nta bindi tugabura. Iby'Imana ni ijambo ryayo. Ibyo tugabura mu ijambo ry'Imana, iby'Imana tugabura ni ijambo ryayo. Aravuga ngo twabihawe kubw'imbabazi twagiriwe. Ntabwo ducogora, kandi ahubwo twirinda ibiteye isoni bikorwa rwihishwa, tutagendera mu buryarya,
tutagoreka ijambo. Abavugabutumwa ba none nibo bazanye ikibazo. Bavuga ijambo ry'Imana en fonction yo kugira ngo anezeze abakristo n'abamutumiye, kugira ngo babashe kuzamutumira ubutaha. Umva umuntu aravuze ngo se ngo mwankunze ngo nzagaruke. Waje muri marketing, waje kuvuga ukuri kw'ijambo ry'Imana kweruye, urashaka business. Ijambo ry'Imana nta marketing rishaka. Vuga ukuri weruye winginga abantu, ariko ntugore kukuri, kuko ijambo ry'Imana ubwira abantu uzabibazwa. Ibitekerezo byawe utanga aho gutanga ijambo ry'Imana. Ubwo byakabaye ngombwa ngo uvuge ijambo ry'Imana, bagutumira ubutaha kubera ukuri sawa, batakubwira bakavuga ngo kuracyari. Hari ahantu uje kubwiriza ati ngo nishoka. Ishoka guteze ni ijambo ry'Imana, ni inyundo nyine rigomba gukubita hasi, rigasenya, rigakuraho, rikarandura. Nta kugoreka ukuri. Kugoreka ukuri niko kuzanye ubuyobe, niko kuzanye ubuyobe. Ibyo rero nibyo byazanye ubuyobe mu ijambo ry'Imana. Ndashaka kubabwira ngo uhereye no ijambo ry'Imana rihabwa ikibanza, ariryo rigira ububasha bwa nyuma mu mitekerereze y'abantu no muri opinion. Niyo mpamvu Petero yabwiye guverinoma, yabwiye abayobozi, arababwira ngo namwe muhitemo, ari mwe n'Imana twumvire bande, twebwe tuzumvira Imana. Rero Bibiliya iratubwira ngo ijambo ry'Imana ryatubwiye ngo Bibiliya yavuze ngo hejuru ya byose hari ijambo ry'Imana, kandi niyo mpamvu ngo Imana iza inyuma yaryo kugira ngo irisohoze. Ntabwo rero twemerewe kugira indi opinion dutanga mu ijambo ry'Imana. Nta gitekerezo. Mu nama z'abantu no mu miyoborere y'abantu batanga nabo ibitekerezo zabo, babaza abaturage bakababaza ngo yego cyangwa ya referendum. Mu ijambo ry'Imana nta referendum. Nta kubaza ngo uremewe cyangwa ntibyemewe, ngo yego cyangwa oya, nta gutorera amategeko. Ni ukuvuga ngo rero ijambo ry'Imana ririhagije, riri hejuru ya byose, icyo ryavuze n'ibyo, nta kindi. Rihabwa umwanya waryo, twe kurigoreka. Ikindi kandi kizana ubuyobe ni iki Yesu yabwiye abayuda, arababwira abafarisayo, Matayo 22:29, arabasubiza ati mwarahabye kuko mutamenye ibyanditswe cyangwa imbaraga z'Imana. Imbaraga z'Imana ziba mu ijambo no mu mwuka wayo, kuko twabivuze. Rero hari abantu bari mu kuvuga ati sinshaka kumenya byinshi. Wamubwira ijambo ry'Imana ati ngo iyo ni theology. Wamubwira ijambo ry'Imana ati oya, burya Imana ndayizi. Umva nkubwire, imwe mu nzira y'ubuyobe ni ukugira Imana umwihariko wawe, ukavuga muri experience yanjye ngo twarahuye mu butayu, twarahuye mu bihugu. Aho mwahuriye se? Aho mwahuriye, iyo Mana mwahuye mu gihuru ikakubwira ibyo itavuze mu ijambo ryayo, iyo Mana niyo. Wikwishingikiriza ku bitekerezo byawe ngo ushake kutwifatira, kuko Imana yavuze bya none byahawe ububasha kuruta ijambo ry'Imana riravuga. Igihe dusomye ijambo ry'Imana nk'iri, n'Imana yo mu ijuru ibivuze, kuko iri mu ijambo ry'Imana, kugeza igihe itorero rya Kristo rizamenya ko Imana yavuze muri iri jambo, nibwo rizajya ku murongo, nibwo bazubaha itorero, bakubaha abakristo, bakubaha abakozi b'Imana, bakubaha itorero. Ariko igihe Bibiliya ifatwa nka opinion, nk'ibitekerezo,
Yesu yabwiye abayuda arababwira ngo iyo muje kuba b'Imana muba mwumva imvugo yanjye, ariko impamvu mutumva imvugo yanjye nuko mutab'Imana. Bari bamaze kuvuga ngo turi Aburahamu, turi abana b'Imana. Mukaba abana b'Imana mwarangiza ntimume ijambo ry'Imana ntirigire ikibanza. Mukaba abana b'Imana imvugo y'Imana ntibone ikibanza mu mitekerereze. Ni ukuvuga ngo ibitekerezo byacu byakagombye kuba byaraconzwe, shaped, bigahabwa ishusho imibereho yacu, imyumvire yacu, ibikorwa byacu. Ni ukuvuga ngo ibyo dukora, ibyo twizera, ibitekerezo byacu byose bigahabwa ishusho n'ijambo ry'Imana. Icyo rero nicyo cyatumye, ibyo nibyo bimwe byatumye ubuyobe buza. Inkomoko y'ubuyobe ihari: kudaha ijambo ry'Imana umwanya waryo, kugoreka ijambo ry'Imana no kutamenya ijambo ry'Imana. Ikindi ni ugushaka ibyaha. Buriya umuntu kuva kera, kuva muri Edeni kugeza uyu munsi wa none yava muri Edeni, nta kindi umuntu aba ashaka ibye ngo abitsimbuze iby'Imana. Igihe Pawulo yabwiraga Timoteyo muri Timoteyo wa 2 igice cya 4, yaramubwiye ngo igihe kizaza ntibazihanganira, kuko igihe kizaza batazihanganira inyigisho nzima, ahubwo kuko amatwi yabo azaba barya yifuza kumva ibanezeza, bazigwiziriza abigishwa bahuje n'irari ryabo. Ubu twujuje abafana gusa, afana runaka. Dufite abavuga butumwa batatu tuzadutumira, uyu n'uyu. Ubatumira kubera iki? Uri umufana wabo, si ukuri wakurikiye, ntabwo ari ukuri, ni abafana. Amatwi azaba barya. Hari umuntu ubwira ukuri ukabona yavuze uko abigenza, yatinye leta, ariko yari gutora n'amabuye akagutera, akakwanga urunuka. Wamubwiye iki? Ijambo ry'Imana ryanditse, nta kindi wamubwiye. Ntiwamututse, ntiwamwibye, ntiwamukoreye ikindi kintu icyo ari cyo cyose, usibye gusa kumubwira ukuri kw'ijambo ry'Imana. Icyo gihe ni none kigeze, nicyo turimo, igihe cyo gushaka inyigisho zihwanye n'irari. Ntibazihanganira inyigisho nzima, ntibazihanganira ukuri. Dufite amahirwe yo gukora ibyo abigishwa bakoze. Dufite itorero rya mbere ryatubanjirije, twarebera ibyo bakoze, ibyo Pawulo bigishije. Kandi dufite Pawulo wanditse inyandiko 13, kuva ukuntu yakijijwe n'ukuntu yabwirije, ubuzima bwe turabuzi, n'abamubatije n'ibyo yavuze, n'ukuntu yahishuriwe. Ariko twavuga ngo ibi Pawulo n'ibyo yakoze nuko yabiti oya. Twe dufite Yesu waje kutubera urugero, agaha ijambo ry'Imana agaciro. Yesu kubera guha ijambo ry'Imana agaciro, wabwiye abigishwa be ngo mujya mwumva ibyo abafarisayo bavuga, kandi yari ko abita ngo n'abana ba Gehinomu, ariko akababwira ngo mujye mubyumva, ariko ndimukora icyo bakora, mwumve, kuko ngo bicaye ngo mu ntebe ya Mose. Ariko igitangaza cya none ni abantu badashaka ijambo ry'Imana, badashaka inyigisho nzima, amatwi yabo abarya. Hari abantu ashobora kumva umuntu uza kumubwira ukuri kw'ijambo ry'Imana, akanga, agashaka ibimunezeza, imubwira ngo uteye imbere, urazamutse, uzaja muri Amerika. Kuja muri Amerika se ni uva nkubwire, kuja muri Amerika ni kimwe no kuja muri Uganda, ni kimwe no kuja muri Tanzania. Kuja muri Amerika si bwo bwenge, kuja muri Amerika si bwo butunzi. Muri Amerika hariho abanyabwenge buke, harimo abakene, harimo abantu batagira gahunda, habamwe abasinzi. Itandukaniro gusa ni ukuja mu bukoroni, nta kindi, no gushika ugasanga hari ahantu hariho opportunity yo kubona akazi, nta kindi. Warangiza ukagengwa n'amategeko y'Abanyamerika, nta kindi. Udafite ubwenge muri Afurika ntabwo azagera muri Amerika.
utabufite hano dutuye kuja muri Amerika abapagani bajyayo kugura inzu, abapagani barayigura, bamwe bariba bakayibona, abandi bagakora ibyaha by'indengakamere bakabigeraho. Simvuze ngo Imana ndikura kuca, simvuze ngo Imana ntiyabikora, simvuze ngo Imana ntiyabivuga, ariko ibyo ngibyo siyo nyigisho nzima Bibiliya ivuga. Bibiliya ivuga inyigisho nzima ihwanye na Yesu Kristo wabambwe akazuka, inyigisho nzima ishingiye kuri Yesu uwo ari we, nico Yesu yakoze, ico Yesu yatuzaniye. Tumenye neza ibikwiriye kwigisha abantu, twe kubabwira ibitekerezo byacu. Ni nayo mpamvu Bibiliya itubwira ngo Pawulo yatongereye, ndangije atongera Timoteyo aramubwira ngo ndagutongera mu maso y'Imana no mu ya Kristo, uzacira imanza abazima n'abapfuye ubwo azaboneka aje kwima ingoma ye. Ubwirize ijambo ry'Imana, ubwirize ijambo ry'Imana, ugira umwete mu gihe gikwiriye no mu gihe kidakwiriye. Wewe wabyumva wumva ushaka kubwiriza, uvuge ijambo ry'Imana. Wumva utabishaka, abantu babishaka, bagukomera amashyi, bakwakira batakwakira, uvuge ijambo ry'Imana. Bibiliya yavuze ngo uzabibazwa. Duri imbere y'Imana, tubwirize nk'abazabibazwa. Ubwiriza abantu ijambo ry'Imana, ugira umwete mu gihe gikwiriye, uteshe, uhane, uhugure, ufite kwihangana kose. Niho yamubwiye ngo igihe kizaza. Reka mubwire, uhereye none ntabwo waba ushitse udafite ijambo ry'Imana. Ubimenye neza, uhereye none ubimenye, ntiwaba ushitse. Niyo mpamvu yamubwiye ngo ibyanditswe byose byahumetswe n'Imana bifite umumaro. Turajya kuvuga mu yindi nyigisho, tuvuga hejuru y'akamaro y'imigisha tubona ikomoka mu ijambo ry'Imana. Ariko ku bwa none ndakubwiye ngo ha ijambo ry'Imana agaciro kugira ngo wirukane ubuyobe. Nimba uyoboye itorero, nimba uyoboye abaririmbyi, icyo uyoboye cyose, reka ijambo ry'Imana rihabwe agaciro, kandi wigisha inyigisho nzima rikuyobore, rikugenge. Icyo gihe uzaba umuntu w'Imana ushitse. Nimba kuba ushaka kuba ushitse ku ijambo ry'Imana, mwe kurigoreka, mwe kwanga kurimenya, mwige ijambo ry'Imana, mugire umwete wo kwiga ijambo ry'Imana. Abakristo bagira umwete wo kwiga ijambo ry'Imana. Muve mu makorasi n'uguhubyina, utwo birakwiriye, nabyo ni ijambo ry'Imana, ariko muhe ijambo ry'Imana agaciro. Bene data, Imana ibahe umugisha, kandi Imana ibagirire neza. Turabifuriza umugisha w'Imana. Amen.